Yemwe babyeyi, munshaka iki? Hi, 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 hi. Witwa nde? How are you? I am fine. Kuri mwiza mwa. Where are you from? Yaha. Very from Ma inka data. Uva he? Turashize none. Wehe? Pakistan. Pakistani? Pakistan. Numvishe ziba. Yes. Wimbwejagura. Hanyuma se aha, you speak English? You Ziba. from? Ziba, wimvugiramo, hano ni iwanjye si iwawe. You speak English? No, Urdu, Punjabi. Punjabi. Mama yangu. Hey, uzi Punjabi. umuceri? Umva, itonze mvuge. Uzi, do you know umuceri witwa Pakistan rice? Pakistan rice. Ingo uraryoha. You face. Eh? You face. Eh? You face. You face. Uri uwa Ferigisi? Iso yitwa Ferigisi. Irayira. Grazie, grazie, tiki tiki pantaya. Yakubwira icyo cyaha cyawe kizibe. Niko sha, ziba. Ziba nyoko, ndi kuvugana na nyoko. Wumvishe? Niba ndi kuvugana na nyoko, ugomba kuziba. Ye mubyeyi, bwira icyo cyaha Grazie, cyawe kizibe. grazie, tiki tiki pantaya. Ziba, vanaho umunwa. Mama yangu. Wumvishe? Game over. Ziba karna. You follow Ye back. mubyeyi, umva, bwira icyo cyana cyawe kigabanya umunwa cyane, ngihuruture muri Pakistan njyane muri Kongo. Muri Kongo bari kurasana. Follow me, follow me. Yanyesho, ziba. Ziba. What is your name? You. Marry me husband. Husband, umugabo n'umugore. Ah, kiss, kiss. Mwa, mwa. Yaha. You follow back. Ma inka data. Ziba. Turashize Kiss, none. kiss, mwa, you kiss. Oh no, me, no, not me. You are wife, me no. Uri kunsoma ibiki, ugasoma ibishwi we? Oya. Njye se ndi umuhehezi? Soma umugabo wawe. Kiss your husband. Kiss. Mwa. You husband, mwe. Musomane mwangegeramo. Dore, ndebera. No You me. follow back. You Ziba. follow me, follow me. Ziba, you husband, you husband. Yes. Oh, you my Okay. friend, follow me. Okay, kiss, kiss, you kiss. Husband, wife, kiss. You face. Iki? No, You face. you kiss husband. Kiss, you kiss husband. You feel. You face. Nzibaho. You husband kiss. Valentine, Valentine irageze. Urayizi Valentina? Ah, yazi. Kiss, no. Husband, ufite umugabo, ariko uyu mugore ni umuhehesi. Uri kunsoma umugabo wawe mwicaranye. Uri kunsoma umugabo. Gabanya ubuhehe, umva, mugabo. You husband, husband. Husband. Your wife hehesi. Hehesi relation. Wumvishe? Do, uragasoma ibishwi. Agera gusa. Wambaye impeta none uri kunsoma imikobwa. Tuvugishe ukuri. Uri kunsoma wambaye impeta. S'il vous plaît. Your name is Umeri. Umari. You? Yes, my friend, love you. Love you. Oh, yeah, no, love your wife, not me. Love you, wife, not me. Gay, gay to you. Welcome. Yamko, what is your name, you mubyeyi? You, Broad you. share, my friend, please, broad share. Winyasamaho, winyasamaho. Ye mugore, You ye broad mubyeyi. share, broad share, my friend. Ye Oh, mubyeyi. yes. Maze umuryango wanyu muravuga we. You understand me? Please, my friend, win match. My friend, Eh? win match, please. Ngo iki? My friend, win match. Ngo? You match win, my friend. Umva, umugore wawe ari kunsoma. You broad share, my friend, broad share. Let's go, Umugore my wawe friend. umugore wawe ari kunsoma komambuzi. Ndamutwara. My friend, match. Ndamutwara. Vamos, vamos, sit. Hey! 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 Ego! Ego! Ih! Ego! Hey! Ako kaka. Muna Ih! Ah, sasa ile. Ntureba kare kose se. Kuri kugenda se wigira isoni. Oh. Aiga ngurase kuri kujya guseka nkajya guhera mama. Ewe nture, uyu ni aba ni b'abakobwa baba bararebewe ahantu bagira inka. Uve ku bakobwa bagira ngo baba bararewe ahantu haba ingurube. Uyu mukobwa uri kubona adasa n'akanyana, eh? Uri kubona adasa n'akanyana ko mu ruhongore, ko mu Bigogwe i Rusizi? Oh. Ego, ntureba abahehesi muri comment. Abahehesi ubundi iyo batangiye gutera comment muri hasi aho ngaho, uba uri mwiza pe. Aha duhere sasa ku musatsi, duhere ku nseko, duhere kuki? Oh, wisize na ka rouge bebe na wisize aka rouge bezwe, ni agasize tiro, akantu bisiga ku munwa, ni aga rouge bezwe, ni rouge tiro, ntago mbizi. Aka rouge bezwe. Rouge bezwe, ariko gusa ufite impanga. Iyi ufite impanga, ufite inkombe pe, gusa irakubereye, ntago ari mbi. Do ntagiye gushinga, ntago ari mbi. Ufite impanga nziza y'abametisi, y'abametisi. Impanga ni ubwiza, you don't know. Oh, yewe we, hanyuma Impanga ni kamere ku musatsi. nziza. Buretse gato, kamere ku musatsi, kamere hejuru ha, kuko Imana yaravuze ngo umusatsi ni ubwo bwiza bw'iki? Bw'abagore, bw'abakobwa. Ni aka naturel cyangwa ni ka kandi k'abazungu k'aka wig? Ni aka wig? Ni ak'abazungu. Ni aka wig? Ni ak'abazungu, wabimenye. Ii, ko wahisemo se kameze nk'akarwayi bwa kimwa, ko wahisemo akagiye gusa nk'akagiye kuma ukuntu, iyo ugura k'umukara? Niko nkunda, ndakubujije. Ego. Oh. Hanyuma tumanuke hesi, tumanuke ku ngohe. Izo ngohe zo uzi uzisokoza? Nari nzi ko basokoza umusatsi gusa, ndi kubona nazo zisokoje. Ni ukuri kw'Imana. Ego, Nazo ego. barazisokoza. Ii, ujya uzisokoza? Barazisokoza. Ahandi hose ho rwose nta seka. Turebe niba ufite ka gatobore ko ku munwa, ka gatobore ngo kagaragaze ubwiza, arya bakita gake agafose, fosette. Ngako kari guto ngako sha, ehehe swe. Ego ba ego, mbona nta nengera, nta nenge ubu nari nabona rwose, ibintu ni sawa sawa rwose. Hanyuma se ko Nimara mbona kumanuka urahita untuka. Oya. Urahita unuka. Uyu mukobwa mwiza wamutuka nturare ukubiswe n'inkuba. Ego. Hari abantu reka tuvuga nabi, nawe utavuga nabi umwana usa n'umukobwa wa Kagame wamuvuga nabi? Ego, waba ushaka ibibazo. Ego. Ni ukuri kw'Imana. Okay. Ngo pe, tugere ku matwi rero, ukuntu wayakwikiye ni sawa, birakubereye. Washizemo Amatwi. kamwe? Washizemo tubiri? Tubiri. Mpaye nka data. Ntureba aho ni sawa rwose. Ariko uriya mukobwa uvuye uramututse, amaze kuva Oya. uramutuka. Erega. Mane. Oya, erega hari umukobwa uzi ukabona afite ubwiza, buriya ubu bwiza bwawe buri naturel, nta make, bya bintu bya byonda abakobwa bihomekaho ntabyo ndi kubona. Hari ubwo wambaye bya binyagwa se? Oya, ndi kubona naturel, utuvuta tw'inka ndi kutubona dusize, utuvuta tw'amagi n'utw'avoka, sawa vye vrai uvu. Umwana wanyweye amata, sawa. Ii, ego baba babibonye. Banyweye amata y'inshyushyu, apana Reba ikivuguto. yani ngo Apana nyashi ikivuguto. Nyashi si uri kuzireba. Oya, bubaretse. Nyashi ni Bubaretse. ukuzireba. Abahehesi bubaretse, aba bapfuye rubi, bapfuye bahagaze, bareke abo muri comment bo bapfuye rubi. Katwikomereze ka kajwi. Afite umugabo aramaze, none se ntuzi abagabo batwara abandi bagore bo? Katwikomereze. None se iriya foto ndi kubona hejuru ni wowe n'umugabo wawe? Ingo. Oya, ni papa Oya. wanjye. Uriya ni umuhehesi mugenzi wawe? Papa. Oya, ntayo. Ni Ni papa wanjye kakajwi. Niso, oh, nibyo rata na ingo. Impamvu zo umuhehesi ni uko mbonye wa mugabo asa nk'ukuze rata, niyo mpamvu. Iyi nayo nyobewe, ntari kuvuga se ra nise. Ntumushire muri ibyo bintu, ni papa wanjye, ndakubujije. Twakomeje. Yitwa nde? Ngewe papa wanjye yitwa Gatanazi. Yitwa nde? Yitwa Sezibera. Reka dushaka kumumenya kuko yabyaye umukobwa mwiza. Yabyaye umukobwa mwiza, ubu ngubu batangiye kwandikira muri comment bashaka kugira ute? Nasikia ushaka kumenya umuntu w'umugabo. Nanjye ndetse. Ego. Ntanyandikira, ndababujije. Hanyuma si iyo mpeta mbonye wambaye, ma gira gutya turebe. Niyo niyambitse wa. Harya ubwo aho biba bisobanuye ngo iki? Iyo kuko narumvishe ngo impeta zigira ubusobanuro, ngo hano ahangaha ngo uba ufite umugabo w'igikuri, hano ngo uba wara nyine impeta ngo zifite ubusobanuro. Numvishe kwaka gatoki, uri kureba iki kiganza cyanjye, uri kukireba, uri kukireba, ngo hano Kukireba. Hano kwaka gatoya ngo uba ufite umugabo w'igikuri, wumva? Noneho hano ha kabiri ngo uba warashatse, wumvishe ahangaha nyine aha. Noneho ako hagati karekare ngo uba warabyaye. Kandi uyambaye aho niho uyambaye. Noneho kuri aka ngaka ngo uba ufite umugabo w'umuhehesi, kuri aka noneho aka kanyuma ngo uba uri umumaseri. Si byose ndi kubeshya? Oya, ibintu byose urabizi, bimwe na bimwe urabizi, ariko Ngaho Imana. Dusobanure rero, mbwira niba mbeshye, nsobanurira twumve. Nanjye Dusobanurire. Ntabwo mbizi neza, eh? None wambaye ibintu utazi icyo bisobanuye kandi. Ni ukubera ko ni ukubyikundira tu. Impamvu mbivuze ni uko hano muri Amerika impeta umuntu yambaye baba bafite icyo basobanuye, ntabwo bazambara nk'imirimbo, baba bafite icyo zisobanuye. Njye ni imirimbo rero. Ni imirimbo. Twakomeje. Twakomeje bo. Hanyuma se ko mbona uri mu nzu nziza, ni muri Amerika, ni mu kahe karere? Ni muri Uri Amerika. Uri muri Amerika nawe? Mm. Twereke. Bazaje kunsura. Ariko muri abahehesi ntazo mubona, nta mukobwa wiyubashye werekana ibibuno. Muve muri comment, abantu mushaka kuranga ibibuno mujye kureba ibya bene Nta wanyu. bibuno tugira, turababoroka. Hanyumvira de bashaka Ibintu nyashi. by'ibibuno ni ibiki? Niba ushaka kureba nyashi, genda ugure ikirahure ugendere ubwo bubaho bwawe. Mwumvishe? Tell them, tell them. Umukobwa w'abandi mumushakaho Babwire. iki? Mumushakaho iki? Mwagiye Yego, rabarambuze. Mwajya kureba by'abo basheri banyu bateye nk'ubuhene burinze bwa bugurube bwo mu ntuza, bwo mu rugerero. Hanyumvira de angareka nyashi, ngareka nyashi, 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 agahambirwa. Hanyumvira de. Zabaye nyashi. Hanyumvira de rata, utuye ahagana he? Niyehe? Rata ntuye Australia. Ngo rata ntago waba uri ahantu muri Afurika, nabibonye kare, nabibonye. Bigaragarira he? Mbe rero njyewe umuhungu wa Gatanazi rwose nakomfirimye uri umukobwa mwiza, ni hose, niba ari no kusa no ku mutima, aho ni vrai, aho ni vrai uvu. Murakoze, umuhungu wa Gatanazi, ndabashimiye. None ikindi gihe rero uzaze wakweho wigi, wasokoje agasatsi kawe, noneho dute tureba none ukuntu uzajya usa. Agasatsi kanjye noneho. Cyangwa ufite injwiri. Uzahita unuka neza neza. Ngo nta mwiza wabuze inenge. Ah, ariko uransetsa. Hari igihe wenda hari umukobwa ubuze aba ari mwiza, afite amatama meza, afite amaso meza, afite ibibero hose asa neza, ariko ugasanga nyashi zirahengamye, cyangwa ugasanga afite injwiri nyine. Nta muntu ngo abuze inenge. Thanks for Umusatsi the flower. None umusatsi wawe wa naturelle aba iyo uwusokoje kaba neza. Umusatsi wanjye ni mwiza, ndabigutuye kaka. Ndahiro. Ndiwe ndabigutuye. Sa nk'ukimadura madura wigi turebe. Oya, nasutsemo ibisuku. Mbese ariko ntacyo bitwaye, uri umukobwa mwiza. Ka kajwi nawe arasaza niyo ntege. Kaka nawe arasa. Nta muntu ndasaza se? Ndasaza he ko turi Niyo ntege kwiganirira? ufite. Ninde nsajije? Niyo ntege ufite. Eh? Ngo urimo uransaza, ngo ubwo bwiza ntabuhari, niko bari kuvuga buriya. Igo oya, ubwiza burahari. Ni abahehesi. Ka kajwi iyo ni washyizeho filter bimwe by'abazungu, oya. Ntabwo ari filter, ni ukuri. Erega kankubwire, umukobwa mwiza aba yigaragaza. Washiraho filter ubwo muri mwiza. Uzareba abantu bishize amafilita. Ego bijya bikunda rata. Ntabwo bijya bikunda. Umukobwa mubi n'ubundi ahubwo yashyizeho Kanze filter nshireho ahita filter mbereke. abihemye. Kanze nshireho filter mbereke. Nshireho filter murebe. Yishireho ubemeze. Mubone ubereke ko itandukanye. Udasa na bashiki babo basa n'utugurube. Shiraho bereke. Kanze nshireho filter mbereke filter iyo ari. Erega ntabwo bajya bemera. Iyo umuntu akize barababara, iyo umuntu asa neza barababara. Ego Niyo filter wabibonye. Ahubwo oya, ubwa mbere nibyo byiza. Ubu ngubu sinzi ukuntu baje filter, ahubwo ni mbi, iragahambirwa. Ubu turi kubona ari filter nawe ninde mwiza? Abazungu nabo bagize ishari. Iyi filter. Erega abazungu bajya bagira ishari. Iyo babonye uri mwiza ugashaho filter bahita bakugira mubi. Bagize ishari. Uri mwiza rata, nibakureke. Hano isuza. Urashaka agafilter kanyikura. Ireke, ireke, wisaba nk'agapo ingorata asaba nk'agapopi. Mba nk'agapopi. Ii, ariko mbere wari uri naturelle rwose, umukobwa ufite Rero mbonye afite utunyashi turingani. Ubibonye ko mugira ariko mana, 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 muri comment mfitemo abahehesi. Abantu babaye gutya. Mfite abahehesi hano muri comment, mfite abahehe utaranahaguruka ngo ubereke. Baba babibonye kare, sinzi aho babibonye. Kera babibonye. Niba iriya foto ufite hejuru, Narahaguruka niba iriya babibonye. Reba neza iriya foto iri imanitse, ubanza irimo ikirahuri. Bagira ijisho rireba kure. Hari n'abohereza imyuka mibi ikaza kukureba. Bandogeshe ndabakoze. Ubu tuvugana hari abafashe akamoto kari kwerekeza muri Tanzania. Ni ukuri kw'Imana, ewe ii, ni ukuri. Basengewe, ntabwo bandoga, tuzi. Basengewe. Kaka, iyo nana vraiment wayikunze ko mbona ari iyi. None se ninde utamukunda? Umukobwa mwiza erega aba agomba gukundwa, agakundwa akazwa. Mwumvishe? Ni mwiza, wabibonye muri comment ko uri mwiza. Ubu ntituragucira, yagiye kugenda yiryagaguye. Ego, maze rero abakobwa b'iminsi beza basigaye batwarwa n'ibigabo bifite amafaranga. Nta abakobwa b'iminsi, nyabuneka, ibigabo bizabikwandikira ujye ubyanga, wishakira abasore beza. Mugaze muduteza irunga. Nishakire bakakajwe bakiri bato. Oya, njye ntawe nzashaka umukobwa mwiza, mbabarira, sinshaka stress. Oya, ninjye ninjya gushaka, nzagushaka umukobwa mubi. Abakobwa beza, nk'uyu nguyu wamushaka ukamumarana kabiri, ntazankuzirikira mu nzu. Kuko bamenya. None umuntu yagushaka akakumarana kabiri se? Arega kakajwe, iyo umukobwa yagukunze ntabwo yagucika. Nuko mwese mubwejagura ubuse. Ewe, turabazi. Ejo bundi ndagushaka, reba, ejo bundi ndagushatse uri mu rugo, maze ukumva ihoni rya Lamborghini hanze, ugahita uguruka. Ayiga mukunda amafaranga, mana ewe. None se we ntabwo uba ukora, nawe akora? None se erega hari abagabo, erega abagabo turarutanwa, mwana wa mama. Umuntu ufite miliyoni n'ufite 1000 ntabwo bahuye. Arega icya mbere ni ukunyurwa, kaka. Ingo. Icya mbere ni ukunyurwa. Ubona ntiwitanga umugabo ni umutindi, ntiwitanga umugabo uramufasha mugakorana, mugashinga urugo. Murarwubakana rugakomera. Rewe asa nuko nyine tuzatubireba nuko gusa awe abakobwa beza haha. Impamvu abantu benshi batinya kubatereta abakobwa beza ni uko baba batinya nyine, baba batinya. Ese baba batinya iki? Ndabizi se? Babaze muri comment, babaze. Mwebwe bahungu muba mutinya iki abakobwa? Kakajwi saba kuri ewe mana, mana, kakajwi akundana na Beyonce wa hehe? Ngaho da ngonde nkunda ngo nande. Erega uranyibukije sha. Ariko mana, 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 nta kintu mutazankorera. Hari TikTok nabonye yanyitiriye ngo kakajwi bajya bapostinga umukobwa ntazi ngo ni uwa hehe, usa ungana n'urubingo, ngo turakundana ra, bagashyiramo n'uturirimbo tw'urukundo. Njya mbabona kuri TikTok, njya mbabona munshira ku bukobwa ntanazi ngo ni ubwahehe, mukampuza baba n'umukobwa mwiza. Bakubesheye, jya uhita ubaripotinga. Oya, njya mbabona nkigendera, ariko njyewe umuhungu agatanazi mukanshira ku bakobwa ntanazi, njyewe. Ewe aha. Njyewe Bashaka kugufatira ku bakobwa ngo bahite bakugira Eh? bakwangiriza izina. Nabo baba bashaka kugufatira aho ngaho. Ngumva ngo umukobwa Abakobwa. mwiza ngo ntiyubaka, arasenya, eh? Abo ni ba bandi, abo ni ba Njyewe nkunda abakobwa babi kubera badakura. Arewe, ninde se udakura? Mubwire ampe nimero, nta Arambwira nimero ngira. Nta nimero agira. Nimero ye ni 911 cyangwa 112. Urahamagara ni kuri polisi, ukababwira ngo dushaka kuvugana, witwa nde? Nyajya ninde? Witwa Feve? Favor. Feveri, ni Feveri, Faveri. Ukavuga ngo ushaka kuvugana na Faveri. batamugu. Ariko ka kajwi ko numva muzi koko, none tugufasha iki? Niba unzi ushaka ngo uzaze unsure. Beyonce. Mumenyane. Photographe wo mu Rwanda, ngaho da. Uyu nguyu aje gufotora abande. W'umunyarwanda. Namukunze ngewe, arasa n'uwa ewe emuko. Umva, katugusezere, ndabona watangiye kubwejagura. Sawa, ugira umunsi mwiza. Sawa, urakoze, nawe ugira umunsi Sawa. mwiza. Wakoze kuza pe, uzagaruke, sibyo? Tuzasubira, bye. Sha, uriya we ni mwiza pe, ni mwiza pe, si mwiza, si mwiza. Baba hehe, si tayari mwamwandikiye. Mugende mumwandikire, uwo arasubiza, muramugize amahirwe. Abakobwa beza rega baracyabaho, baracyabaho. Baracyabaho da. Ubu nta bintu byo kugendera ku ibyo byanyu ngo nyashi, ngo ibiki, nyashi se, nyashi barazirya. Nyashi, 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 kibuno, kibuno. Ariko mwapfuye rubi. Umukobwa asa neza, afite umuco, ibyo by'ibibuno byabo niyo yaba afite akabaho wajya wapfa kukikorera, ntacyo gatwaye. Ii, ntabwo ari ngombwa ibibuno, ibibuno, ikibuno ko kinini, ikibuno, ikibuno ko kinya, si umwana ari ikindi. Umukobwa yaba afite akabaho ikorera, pfa kuba ari mwiza gusa, afite n'umutima mwiza. Fata umukobwa wowe ugabanye umunwa, kandi ushaka nyashi, nyashi, kabona ishyano, muzabona ishyano mwebwe, mwebwe, mwebwe muzabona ishyano. Ariko nanone umukobwa udafite iki, oya, nisubiyeho. Ubu se waza ujyana n'umukobwa, abantu bakabona wagira ngo ujyanye n'icyapa cyo muri gare Nyabugogo? Oya, bajya abakobwa muri kunyumva, niba uri mwiza ukaba uba upashije inyuma, genda ukora agasiporo nibura hegukeho nka metero 2. Wumvise? Ibintu byo kugenda mwanitse urubaho wagira ngo muri kwerekana ko iwanyu babaza, oya, nisubiyeho, nisubiyeho. Niyo utakigira kinini ariko kakagaragara ko ari akabumbe, hari akabumbe, hari nk'akadodani, dodani murayizi, eh? Wenda kakaba kariho da, apana kuba hameze ngo urutwa nanjye. Uzi ko ari abakobwa ndusha ikibuno? Ii, ari abakobwa ndusha nyashi kandi b'abakobwa. Waba uri mwiza gute ariko ufite akabaho, oya, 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 never, never, never. Gerageza ugende ukora agasiporo, nibyanga ugende uhene mu muzinga w'inzuki zikurume habyimbe ugati, ni ibintu byoroshye. Niba gukora siporo byarakunaniye ngo ikibuno kize, genda ufate, genda ugende kwa Yohana, bafite umuzinga w'inzuki, bagufungurira uhene zikurwinge, uvamo ufite nyanya zimwe zo kwa dogiteri, zimwe zo inzuki zabahereza nyashida. Ni ukuri kw'Imana, simbagira inama se, kanigendera ahubwo. Muramuke, muramubwirirwe, saa 11 zirageze, kajye kuryama. Narasaze. Ariko ma umuntu wandemye buriya yarariseriye? Mujya guhenda mu mizinga y'inzuki ngo gahamba, kanigendere. Mugire ibihe byiza, kanigendere, bye.